Ngabo Sports. Uyu munsi tuje noneho tuje kubazanira za ndani ziri muri Rayon Sport, imyanzuro y'inama rusange ya Rayon Sport Association Rayon Sport. Imyanzuro y'inama rusange ikaba yagiye hanze. Icyo musabwa nta kindi, ni ugutera agatebe kandi mugakora subscribe kugira ngo mujye mubana na Ngabo Sport gatanu kuri gatanu. Abakunzi ba Rayon Sport, uyu munsi ndashaka kubagarukira kuri bimwe by'ingenzi byavuye mu nteko rusange ya Rayon Sport Association yabaye ku itariki 7 Nzeri 2025. Iyo ngiyo yabereye i Kigali hano mu Rwanda. Inama yari igamije kugira ngo irebe uburyo Rayon Sport yakomeza gutera imbere, yaba ubukombe, ndetse dore ko bifuje ko yasubira mu matsinda, ikongera igahatana, ikagaragaza ibendera ry'u Rwanda mu irushanwa mpuzamahanga rya CAF Confederation Cup izitabira uyu mwaka. Imyanzuro y'ingenzi yafashwe muri ino nama rusange ya Rayon Sport Association: kwiyongera kw'abanyamuryango bashya ba Rayon Sport niyo ngingo ya mbere yabanje kurebwaho, dore ko hari ama fan clubs atandukanye yari yarasabwe bye kuba yakwandikwa nka fan clubs za Rayon Sport ndetse akemezwa, ariko uyu munsi zaje kwemezwa zose uko ari fan clubs enye. Fan club ya mbere ya Rayon Sport yemewe ni Together We Can. Fan club ya kabiri ni Kiramuruzi Umucyo Fan Club. Fan club ya gatatu ni Ngororero Fan Club. Kane, hemewe Gikundiro ku Isonga ya Ngororero, nayo ni fan club ya Ngororero. Fan club ya gatandatu yemewe ni Gikundiro ku Ivuko i Nyanza, ikaba ari fan club ya Rayon Sport y'i Nyanza aho Rayon Sport yavukiye. Indi ni Rayon Sport Special ndetse na Les Bleus de l'Est, iyi ikaba ariyo mu ntara y'Iburasirazuba. Izi fan club uko ari zirindwi zikaba zemewe kuba zaba fan club za Rayon Sport, ndetse zikaba zanditswe ziyongeye ku zindi fan club zisanzwe ziriho za Rayon Sport. Bivuze ko Rayon Sport ikomeje kugenda yiyubaka ndetse inagura abafana hirya no hino. Intego nta yindi, ni ugusubira mu matsinda. Ingingo ya kabiri yibanzweho cyane cyane ni raporo z'imari z'ibikorwa. Abanyamuryango basabye ko raporo y'imari yakoreshejwe muri 2024, 2025 ndetse n'ingengo y'imari ya 2025, 2026 zigenzurwa neza kandi zikemerwa n'inteko rusange nyuma yo kunyuzwa muri komite nyobozi na komite y'ubutegetsi. Kora subscribe ubundi dukomeze kugenda tubana gatanu kuri gatanu. Ingingo ya gatatu yari raporo z'ubugenzuzi. Raporo y'ubugenzuzi yashyizwe ahagaragara igaragaza ko hari amakosa mu mikorere y'inzego. Inama yemeje ko ayo makosa agomba gukosorwa byihuse kugira ngo habeho imicungire myiza y'umutungo. Ibi ngibi bikaba ari ingingo benshi bagiye bagaragaza, udukosa tumwe na tumwe tugenda tuba mu miyoborere ya Rayon Sport ndetse n'imikoranire igenda itarangwaga, imaze iminsi itarangwaga neza, hagiye hazamo udutotsi, ariko ibyo byose bemeye ko bigomba guhita bikosorwa. Ingingo ya kane hariho kurebera hamwe imikorere ya komite nyobozi. Raporo y'akanama gashinzwe kugenzura amakimbirane, iyo nayo nako kashyikirijwe kandi kagira inama abagize komite bashyizweho kugira ngo bakomeze kunoza imiyoborere no gukemura ibibazo by'ubuyobozi. Ntabwo bashyizweho kugira ngo abe ari bo bafata ibyemezo rusange. Ibi nabyo byemejwe kandi binagirwaho inama, biraganirwa, bihabwa ubugororangingo. Bavuga ko imikorere ya komite nyobozi ni ukureba imiyoborere no gukemura ibibazo byaba biri hagati mu buyobozi. Ikindi ku ngingo ya gatanu, ari nayo yasaga nkaho ari umusozo, ni ibindi byemejwe, harimo gukomeza gushyigikira gahunda yo kwinjiza amafaranga mu isanduku y'umuryango binyuze muri fan base n'imikoranire myiza n'inzego zitandukanye. Kongeraho gushyiraho imbaraga mu guteza imbaraga umuco wo kugaragaza raporo z'ukuri no gukosora amakosa atandukanye mu gihe gikwiriye. Haha! Ikindi ntareka kubabwira ni uko Rayon Sport y'abagore, Rayon Sport Women Football Club, yageze muri 1/2 nyuma y'aho yanganyije 0-0 kandi yari yahawe umutuku. Rayon Sport Women Football Club ikaba igeze muri 1/2. Aha ku musozo w'iyi myanzuro rero, iyi myanzuro yose igamije kubaka Rayon Sport ikomeye, ifite imiyoborere isobanutse, imari ikomeye n'ubufatanye bwa buri wese. Rayon Sport si ikipe gusa, Rayon Sport si ikipe gusa, ni umuryango wa buri wese muri twe afite uruhare mu iterambere ryayo. Buri gihe tuzahora tuvuga tuti: "Rayon Sport ku mutima, Rayon Sport ni ubuzima bwacu." Rayon Sport ku mutima, Rayon Sport ni ubuzima bwacu. Kora subscribe ubundi tubane 5 kuri 5, ujye umenya amakuru y'imikino agiye atandukanye mu makipe menshi dufana ndetse na shampiyona nyinshi zigiye zitandukanye, 5 kuri 5. Subscribe ubundi twikomereze. Ciao, ndabakunda.